twongeye kubasuhuza abadukurikiye mu bice bitandukanye. Uyu ni wa mwanya tumenyereye gusubiramo ibyigisho bya Bibiliya biyobora abakuze kwiga Bibiliya. Uyu munsi turi kumwe na Tuyizere Adrien ndetse na mugenzi wanjye Majabu Aleluya Tito ndetse na Shema Pacifique. Uyu munsi rero tugeze ku cyigisho cya gatatu kitubwira ngo igihe ibintu bigucikiyeho. Twibukiranye ko muri iki gihembwe cyose tuziga icyigisho kivuga uburyo umuhanuzi Yesaya yahanuriye Abayuda ariko mu buryo bwo guhumuriza ubwoko bw'Imana. Niyo mpamvu twabonye icyigisho cya mbere cyatubwiraga ngo mutakubwa ibikuranga, ariko Yesaya arabahanurira abereka ko Imana ikiri kumwe nabo. Icyigisho cy'icyumweru gishize cyatubwiraga ikibazo cy'ubuyobozi, ariko Uwiteka arakomeza arabahumuriza. Icyigisho cyacu rero cy'icyumweru kitubwira ngo igihe ibintu bigucikiyeho, nacyo tuzabona neza uburyo ki Imana yakomeje guhumuriza ubwoko bwayo. Icyo kwibuka kiratubwira ngo nimwanga kwemera ni ukuri ntimuzakomera. Reka dusabe Tito adusengere mbere yuko dukomeza mu cyigisho. Mureke twicishe bugufi duhombeke amaso hanyuma dusenge. Data wera ukiranuka, tugushimiye ko wemeye ko ino gahunda ibaho kubw'umugambi wawe mwiza. Turakoraritse ngo uzubane natwe kandi tuyobore, kandi abari buyikurikire bose bagira icyo basigarana. Ibyo tugusabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Muri iki cyigisho rero mbere yuko dukomeza hari amagambo mato nashatse kugira ngo tubanze kurebera hamwe azadufasha kugira ngo twumve icyigisho neza. Murabizi neza ko ubwoko bwa Isiraheli ari ubwoko Imana yaratoranije bwo kumurikira isi yose muri rusange. Abayisiraheli Imana ibakura mu Egiputa yabahaye umuyobozi Mose, uwo muyobozi akaba yararangwaga no kwisunga Imana. Ari yo mpamvu urugendo rwo kuva mu Egiputa kugera I Kanani byagaragaye ko ari Imana yabayoboraga. Mose yabasigiye umuyobozi witwa Yosuwa. Yosuwa nawe bigaragara ko yisungaga Imana cyane. Mbere y'uko bambuka bakajya I Kanani bayobowe na Yosuwa, Yosuwa abagejeje I Kanani yabafashije kunesha amahanga atandukanye, ariko impamvu byakunze ni uko Yosuwa nawe yari umuyobozi wisunga Imana. Yosuwa agiye gupfa yababwiye ko ikintu kizabafasha kunesha amahanga yari asigaye ari uko bagombaga gusunga Imana. Twabisoma cyane mu gice cya 13 cy'igitabo cya Yosuwa. Yosuwa amaze kubereka ko ayo mahanga bagomba kuyanesha yabahaye ibanga dusanga mu gice cya 24. Ariko ikibabaje cyane ni uko Abayisiraheli batumva inama Yosuwa yasize abahaye, ahubwo bagashaka kuba nk'abiyobora ndetse bagashaka gukopera andi mahanga uburyo bwo kubaho. Niyo mpamvu nyuma yaho batashoboye kunesha andi mahanga byaje gukomera cyane, bigeraho bisabira umwami. Ibyo byose abikopiraga mu mahanga yari abakikije. Abami babayoboye ntago babayoboraga neza. Tubona umwami wa mbere Sawuli, tukabona Dawidi, ariko by'umwihariko tubona Salomo yasize ubwoko bwa Isiraheli busa nkaho bugiye gucikamo kabiri, bwacitsemo kabiri iyo Salomo amaze gupfa. Nuko haboneka imiryango 10 ijya mu majyaruguru niyo yitwa Abayisiraheli, ndetse haboneka n'imiryango 2 yagiye mu majyepfo ari umuryango w'Abayuda. Yesaya rero yahanuye mu gihe cy'Abayuda. Uyu munsi nk'uko twabivuze tugiye kureba igihe ibintu bigucikiyeho, ni ukuvuga ngo tugiye kureba igihe Abayisiraheli ibintu byari bibacikiyeho. Hano mu mbanziriza cyigisho batubwiye amateka yabayeho. Umunsi umwe ubwo abantu babiri bari bavuye gusenga ku isabato hakaza kubaho imidurumbanyo yabaye mu rugo, noneho inkoko ziri mu rugo ziraguruka, zigurutse zijya hanze y'urugo. Zigeze hanze zisangayo akandi indi nyamaswa yitwa bitoveni. Bitoveni ifata inkoko yari ivuye mu rundi rugo irayirya. Noneho muri babandi bari bavuye gusenga akiza ya nkoko ayifata mu ntoki. Noneho mu kuyifata mu ntoki haza ikindi gishuhe kireba ukuntu wa muntu yafashe inkoko yapfuye mu ntoki, kirababara kiravuga ati uriya muntu ni umugome kuko yishe inkoko. Birayibabaza. Noneho ikazajya
ibona wa muntu ikamwiyenzaho ikamudunda. Hano hari amagambo hepfo banditse baratubwira ngo rimwe na rimwe hari ubwo kumenya inshuti n'abanzi abari bo bigora. Muri iki cyumweru tuzarebera hamwe iby'umwami w'u Buyuda wari ufite ingorane nk'izo, maze dushake gusobanukirwa impamvu yamuteye kugira amahitamo. Reka twakire Tito atugezeho ingingo yo kuwa mbere. Urakoze cyane Adrien, utubwiye neza ibyo tugiye kwiga muri kino cyumweru, igihe ibintu byagucikiyeho cyangwa se igihe ubona ibintu byakomeye cyane. Ariko hano aya ni amagambo ajyanye n'umwami Ahazi. Ahazi niwe wahuye n'ibibazo bikomeye cyane, abona ibintu byamucanze cyangwa se bisa nkaho yataye umutwe. Nibwo buryo hano basobanuye bagaragaza ko ari we ibintu byari byacikiyeho. Ariko se yitwaye ate? Ingingo yo kuwa mbere iravuga ngo akaga gaturutse mu majyaruguru. Aka ni akaga kageze ku mwami w'u Buyuda ndetse n'abayuda ubwabo. Ese mu majyaruguru hano bavuga ni hehe? Twibukiranye ko igihe Abisiraheli nk'umuryango mugari w'imiryango 12 igihe bahemukiraga cyangwa se bagatandukira ijambo ry'Imana ryavuze, bacitsemo ibice bibiri. Igice kimwe cyagiye mu majyaruguru aricyo cyakomeje kwitwa Abisiraheli, ariko nyuma baje no kuzimira baratandukana ntibakomeza kwitwa ubwoko bw'Imana. Igice cyo mu majyepfo rero nicyo cyiswe Ubuyuda, cyari kiri mu muryango w'Abayuda ndetse n'undi muryango umwe, byari imiryango ibiri. Nicyo cyiswe ubwami bw'Ubuyuda bwayoborwaga n'umwami Ahazi. Akaga rero katurutse mu majyaruguru mu Bisiraheli, ariko Abisiraheli ntago baje bonyine. Hano turaza kubona ko baje bifatanyije n'igihugu cy'abanyamahanga cyitwa Siriya. Hano batangira batubwira ngo ibibazo bikomeye umwami Ahazi yahuye nabyo mu ntangiriro y'ingoma ye ni ibihe. Reka nongere nibutse abadukurikiye ko turimo turiga igitabo cya Yesaya. Aho tubona ko Yesaya yabaye umuhanuzi mu gihe cy'umwami Uziya. Uziya yaje gukurikirwa na Yotamu, Yotamu akurikirwa n'umuhanuzi n'umwami Ahazi, ndetse Ahazi nawe aza gukurikirwa na Hezekiya. Aha rero turi kuri Ahazi. Ahazi akimara kwima ingoma amaze gusimbura umwami Yotamu, yaje guhura n'ibibazo bikomeye. Ibibazo bikomeye yagize ni uko yatewe n'ubwami bw'abanyamahanga. Turasoma mu rwa kabiri rw'abami igice cya 15 umurongo wa 37-38. Haravuga ngo muri iyo minsi nibwo Uwiteka yatangiye kohereza Resini umwami w'Abasiriya ndetse na Peka mwene Remaliya umwami w'Abisiraheli gutera i Buyuda. Hano tubonye ikintu gikomeye cyane. Hari Ahazi nk'umwami w'u Buyuda ndetse hakaba n'abamuteye babiri bafatanyije. Batubwira ko ubwami bw'amajyaruguru ya Isirayeli ariyo Efurayimu ndetse n'ubwami bw'Isiriya bwarifatanyije butera agahugu gato k'u Buyuda. Kandi tubonye ko byaturutse ku bushake bw'Imana. Aha rero Imana yari bifitemo uruhare kuba baratewe, nuko Imana yabonye ko mu Buyuda habayeho kugomera Imana baratandukira, Imana yemera ko baterwa. Ariko se umwanzuro wabaye uwuhe? Umwami Ahazi abibonye atyo yatekereje iki? Turasoma isomo rimwe riboneka mu rwa kabiri rw'abami 16 umurongo wa 7 kugeza wa 9. Noneho hano tugiye kureba ikibazo babaza ngo umwanzuro wa Ahazi yabonaga igihe isi yari imurangiriyeho umwanzuro yafashe ni uwuhe? Hano iri somo riratubwira ngo abibonye atyo yandikiye umwami wa Ashuri, umwami w'umunyamahanga. Twibuka ko Ashuri cyari igihugu kirimo kiragenda gikomera ndetse cyari kigiye kwigarura isi yose. Rero yabonye ko imbaraga ahakwiye kuzikura ari kuri uwo mwami wa Ashuri witwaga Tigulati-Pileseri wa gatatu. Niwe yasabye ubufasha, aramwandikira ngo nkeneye kumfasha ukantabara ukankiza umwami w'Isiriya n'uw'Abisirayeli banteye bamagurukiye, dore ndi umugaragu wawe kandi ni umwana wawe. Yabikoze nko kumuha impongano amwinginga ngo amutabare. Ntabwo ari ibyo gusa, tubonamo amagambo ababaje avuga ko yafashe izahabu nyinshi zari ziri mu rusengero rw'Imana ndetse n'ifeza arabitangaho impongano. Ntabwo ari ibyo gusa yakoze, yafashe n'ibintu by'ubutunzi byabonekaga mu nzu y'ibwami nabyo arabyohereza. Ariko iki gikorwa cya Ahazi ntabwo gikwiye kudutangaza. Ahazi yari asanzwe ari umwami mubi,
hari isomo ngiye gusohorezaho riboneka mu rwa kabiri rwa 16, batubwira ko ahaza akimara kwima ingoma yagendeye mu ngeso mbi z'abami bamubanjirije, yacishije umuhungu we mu muriro ndetse atambira imana z'abanyamahanga ibitambo. Rero hano tubona amagambo abaje avuga ngo iyo umuntu yemereye ko akora nabi kuri ubu ngubu akajya akora ibikorwa bibi, bituma ubutaha bimworohera gukomeza kubikora ndetse bikanagorana cyane kugira ngo azabashe kubivamo. Reka rero ntange nk'umunota umwe cyangwa iminota ibiri mugire icyo muvuga kuri ino ngingo yo kuwa kabiri, aho twari bagakaga katutse mu majyaruguru. Tito, urakoze cyane. Ingingo umaze kutwigisha itugaragariza uburyo uyu mwami Ahazi yagize akaga ariko akisunga andi mahanga aho kwisunga Uwiteka Imana. Ikintu dukwiriye gukuramo nkatwe abo muri iki gihe ni ukumenya uburyo ki natwe igihe twagize ibibazo ese twisunga Imana cyangwa se twisunga abantu. Ni ikintu dukwiriye gukuramo cyane. Twebwe iyo twagize ibibazo twisunga nde? Icyo nasaba abadukurikiye ndetse natwe hano muri rusange ni ukwemera kwisunga Imana igihe ibintu byadukomeranye. Icyo nakongeraho, hari amagambo nasomyemo hano muri iki cyigisho ku mirongo yenda gusoza ivuga ngo aho kuzirikana ko Imana yonyine ariyo nshuti ishobora kumutabara igatabara n'igihugu cye. We yafashe umwanzuro cyangwa se yegerageje kwisunga inshuti ye ndetse yaba n'umwanzi we ngo umwami wa Ashuri ndetse uwo mwami wa Ashuri yakira n'ikibazo cye cyo kurwanya Siriya. Ariko icyo nashakaga kuvuga aha hantu ni uko icyo yagombaga kuzirikana bwa mbere ari uko Imana yonyine ariyo igomba kumutabara mbere y'uko ajya gutabaza abandi bami bo mu yandi mahanga. Shema, arakoze cyane. Abadukurikiye namwe mushobora kwandika muri komenteri dusangiza ibyo mwakuye muri ingingo cyangwa se mukabaza ibibazo tukaza bigarukaho mu byigisho by'ubutaha. Reka dusabe Shema adukomereze n'ingingo yo kuwa kabiri. Murakoze cyane. Ingingo yo kuwa kabiri iravuga ngo imigambi yaburijwemo. Nusoma mu Cyongereza ugasesengura uburyo kibabyanditse naragenekereje nsanga barashatse kuvuga ngo igerageza ryo kuburizamo umugambi w'umwami w'Ubuyuda. Ahangaha bagarutse baranditse ngo mu gihe Ahazi yasuzumaga amahitamo afite mu rwego rwa politike kugira ngo ahangane na Isiraheli yifatanije na Siriya, hari ibyo Imana yari izi we atarazi. Niho bakavuga ngo kimwe n'uko Imana ariyo yari yaremeye ko amakuba amugeraho kugira ngo imukosore kandi mugaruremo ibitekerezo bizima. Ahantu usoma Yesaya rwa kabiri rw'ibyo ku ngoma 28:5 kugeza ni 19 uzabisobanukirwa neza. Ariko wakwibaza ngo ni uwuhe mugambi cyangwa se ni iyihe migambi yaburijwemo ahangaha? Iyi ngingo ishingiye muri Yesaya igice cya 7:3-9 utarabasha kubona ibyigisho aze kuhasoma. Haravuga umugambi waburijwemo n'uyu ngo kubw'ibyo Uwiteka yohereje umuhanuzi Yesaya kubuza umwami kugira ngo amubuze kutajya kureba umwami wa Ashuri. Uyu niwe mugambi nyamukuru waburijwemo. Noneho twenda gusoza bakavuga ngo iterabwoba rya Ashuri na Isiraheli byari kuzagira cyangwa byari kuzasiga Ubuyuda amahoro. Imbaraga kuri Ahazi zagaragaraga nk'ikirunga kinini cyaka umuriro. Ariko imbere y'Uwiteka baravuze ngo twari nk'udufumba tubiri ducumbeka, twari utuntu duto cyane. Kuba ari ya mami yari afite imbaraga zirenze imbere ya Ahazi wakabona ari nk'ikirunga kinini cyakumuriro, imbere y'Uwiteka twari nk'utuntu duto cyane. Tujya gusoza ngo ariko kugira ngo ahitemo neza, Ahazi yari akeneye kwiringira Uwiteka n'amasezerano ye kandi yari akeneye kwizera kugira ngo ubwami bwe buhame. Shema, arakoze cyane. Ikintu nakongeraho ni uko Yesaya nk'umuhanuzi w'Imana yahuye n'umwami Ahazi amubwira ibyo atagomba gukora, amugira inama. Icyo ni ikintu kitwereka ko Imana yari izi neza ibiri kujya mbere, Imana yari izi neza ibiri mu mutima w'umwami. Imana rero imenya ibintu na mbere y'uko tubikora. Ariko hano Imana yagaragaje urukundo rutangaje. Twabonye uburyo
umwami Ahazi yari afite ingeso mbi zikomeye, ariko kuki Imana yamuhaye amahirwe, kuki Imana yaje ngo imutabare? Ntabwo Imana idutabare iyo tumaze kuba beza, ahubwo dusanga mu bubi bwacu ikaturokora. Ikindi kintu nshaka kuvuga ni uko hano Ahazi ntabwo yemeye inama y'Imana. Nubwo umutwe w'amagambo avuga ngo umugambi waburijwemo, Imana yari yagerageje kuwuburizamo. Mu ijambo ry'Icyongereza bakoresheje ni to attempt, nigerageza. Ariko byarangiye bipfuye ubusa, umwami inama arayanga, birangira ahubwo agiye gusaba ubufasha. Nibyo koko ubufasha yarabuhawe, koko bigaragara ko bisa nk'aho banatsinze, ariko mu buryo bw'ibyamwuka bari batsinzwe, kandi nyuma tuzabona uburyo byaje kubagira ingaruka ikomeye cyane iteye ubwoba. Murakoze. Urakoze cyane. Twibutse abadukurikiye ko turi kwiga icyigisho kivuga ngo igihe ibintu byagucikiyeho. Ikindi kintu nanjye mbona twakuye muri iyi ngingo ni uko igihe uyu mwami byari bimucikiyeho atemeye kwisunga Imana, icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko n'igihe Imana yamusanze ikamwigaragariza ko akwiye kuyisunga we atabyemeye, Imana yagerageje kuburizamo imigambi ye arabyanga. Baratubwiye ngo Imana yonyine niyo yari izi impamvu yagize ibyo byago, ni nayo mpamvu yifurije kuburizamo imigambi. Ese mwebwe nshuti zanjye abadukurikiye ndetse natwe turi hano, ntihari igihe Imana yifuza kudutabara aho kugira ngo twakire ubutabazi bw'Imana tukihitiramo ibyacu? Iyo bigenze gutyo rero Imana ntabwo itureka, irakomeza ikaduhumuriza. Niyo mpamvu ingingo kwa gatatu muri iki cyigisho cyacu iratubwira ngo andi mahirwe. Umwami Ahazi yahawe andi mahirwe nubwo atari yemeye gutabarwa kw'Imana. Imana yamuhaye andi mahirwe gute? Reka dusome muri Yesaya igice cya 7 ku murongo wa 10 tugeze ku murongo wa 13. Haravuga ngo Uwiteka yongera kubwira Ahazi ati, saba Uwiteka Imana yawe ikimenyetso, usabe ikikuzimu cyangwa icyo hejuru mu kirere. Ariko Ahazi aravuga ati, ntacyo nsaba, singiye kugerageza Uwiteka. Yesaya aravuga ati, nimwumve yemwe mwa muryango wa Dawidi mwe, murushya abantu mukabona biboroheye, none murashaka no kurushya Imana yanjye nayo? Aha ngaha Yesaya n'andi magambo yarabwiye Ahazi kugira ngo yongere yumve ko ari ngombwa kwisunga Imana. Hano baratubwiye ngo Ahazi ntiyemeye ibyo Yesaya yamutakiraga byo kugira kwizera, ariko kuko Imana ari inyambabazi yongeye kumuha andi mahirwe, asaba kwaka ikimenyetso cyaba icyaha icyo hasi kuzimu cyangwa icyo hejuru mu kirere. Byagendeye kebite ku ikubitiro, igisubizo Ahazi yatanze gisa naho kirimo ubutungane no kubaha. Ni koko ntabwo yagombaga kugerageza Imana nk'uko Abayisraheli babigenje mu binyejana bya mbere igihe baziriraga mu butayu. Ariko se kutagerageza Imana byari biturutse mu buryo ayizera? Oya. Ariko itandukaniro ryari uko Imana yasabye uwo mwami kwigerageza, kuyifatirana agendeye ku mpano yayo itangaje yuje ubuntu, byari kuyinezeza aho kugerageza kwihangana kwayo. Uburyo Abayisraheli basabaga ibimenyetso butandukanye n'ubwo Imana yibwiriye Ahazi gusaba iki? Ikimenyetso. Iyo dusomye rero muri Yesaya igice cya 7 ku murongo wa 13 dusanga ko hari andi magambo Yesaya yabwiye umwami Ahazi ngo ugaragaza ko ari Imana yishakira ko Ahazi asaba ikimenyetso. Hano baratubwira ngo Yesaya avuga ko mu kwanga kugerageza Imana bigaragaza nko kwanga kuyigora. Ahazi mu by'ukuri yaruhije Imana. Ariko igiteye inkeke cyane muri uyu murongo ni uko umuhanuzi Yesaya yerekeza kuri Imana yanjye bihabanye n'ibivugwa mu murongo wa 11 aho avuga asaba umwami kubaza ikimenyetso agira ati Imana yawe. Mu gihe Ahazi yanga impano mvajuru yigijeyo umwami Imana ngo atamubera Imana. Umwami Imana yari iya Yesaya ariko ntiyari iya Ahazi. Muri ingingo rero tubona ko mu guhabwa andi mahirwe Ahazi atayemeye,
ariko tugakuramo icyigisho cy'ingenzi cyane natwe Imana ihora dushaka buri munsi. Itubwira ati ndagutabara. Muri Maraki igice cya gatatu ku murongo wa cumi tuhabona igihamya gikomeye cyane, aho Imana itubwira ati muzane imigabane ya kimwe mu icumi, nimuyingeragereshe murebe ko ntabagomorora imigomero yo mu ijuru. Nshuti zanjye, dukwiriye kwemera kugerageza Imana tukareba ko imigisha yayo itugeraho igihe Imana ari ibidusabye. Reka nsabe bagenzi banjye nabo bagire icyo bigiye muri iki cyigisho duhereye kuri Shema Pacifique. Murakoze. Ikintu nigiye kuri iki cyigisho cyane ngira ngo twakomeje kugaruka kuri ahazi amahirwe yahawe ndetse ni n'uburyo ki Imana yagiye imugira inama mu byo akora. Hari amagambo muri iki cyigisho nko mu mirongo ibanza icumi yanditsemo avuga ngo Uwiteka yari yiteguye kandi afite ubushake bwo gutanga ibiri mu ijuru byose mu isi kubw'umwami w'umunyabyaha iyo aza kugira kwiringira. Nubwo uyu mwami yari umunyabyaha nk'uko natwe turi abanyabyaha, ariko usibye n'uyu mwami gusa Uwiteka ngo aba yiteguye gutanga ibiri mu ijuru byose kuri twebwe abanyabyaha. Iki kintu cyaramfashije cyane muri iyi ngingo. Umuvandimwe Shema arakoze. Ino ngingo ikintu nabonyemo iravuga ngo andi mahirwe. Iri ni ijambo ryiza ryerekana imico y'Imana. Uko niko Imana ikora, buri gihe itanga andi mahirwe. Ntabwo Imana ishobora gufatirana umuntu. Nubwo ibya kera wakoze itabyibuka, ahubwo ikareba ibyo iri gukora none, ariko ntabwo ikwima amahirwe. Tubona igihe uza yatinyukaga kujya kuramira isanduku y'Uwiteka kandi atabyemerewe, yahise apfa. Ariko abantu bashobora gutekereza ko Imana yamufatiranye ihita imwica, ariko ahubwo biriya bigaragaza icyari cyaratangiye gukurira mu mutima we. Imana yari yamuhaye amahirwe menshi. Igihe imbabazi zayo zari zirangiye, yagombaga kurimbuka. Natwe rero igihe tubonye amahirwe ntitwayapfushe ubusa. Ntabwo ubuzi ngo ni ubwa mbere cyangwa ubwa nyuma, ahubwo uyu munsi nk'uko biri bivuga nibwo tugomba kumvira Imana. Ejo ntabwo ari ahacu. Murakoze cyane. Nshuti bavandimwe mudukurikiye, tugiye gukomeza rero n'ingingo yo kuwa kane ivuga ngo ikimenyetso cy'umwana w'umuhungu. Mu ngingo twamaze gusoza twabonye ko Imana ubwayo yamanutse ije gutabara cyangwa se ije gutanga ubufasha bisaba umwami ahazi ngo ayisabire ikimenyetso. Umwami yitesheje ayo mahirwe, ariko Imana ubwayo noneho yahisemo kwitangira ikimenyetso. Hari amagambo atangira avuga ngo guhabwa ikimenyetso cyaba ikikuzimu cyangwa icyo hejuru mu ijuru, nk'uko tubibona muri Yesaya igice cya karindwi umurongo wa cumi n'umwe. Nta kintu byigeze bibwira umwami ahazi, ntabwo byamuhwituye. Ariko Imana kwari ukumubwira ngo usabe igishoboka cyose, yaba icyo hasi mu kuzimu ndetse no mu ijuru, usabe ikimenyetso ndakiguha, ariko uramenye ntujye kwifatanya n'abanyamahanga ngo abari bo ujye gushakiraho ubutabazi. Hano twari tumaze kubona yuko Imana ubwayo nk'uko yabigaragaje mu gitabo cya Yesaya igice cya karindwi umurongo wa cumi na kane yaravuze ngo noneho ngiye kwitangira ikimenyetso. Ikimenyetso se Imana yatanze ni ikihe? Twitega ko ikimenyetso hano baravuga ngo niyo mpamvu igihe Imana ubwayo ivuze ko izitangira ikimenyetso, twitega ko kiba ari ikintu giteye ubwoba mu buryo butandukanye gishobora gushyirwaho n'Imana yonyine. Imana yonyine iyo yitangiye ikimenyetso, noneho tuba tugomba kubiha agaciro cyane kandi tukumva uburemere bwabyo. Biratangaje. Ikimenyetso ni umwana w'umuhungu. Ahazi yari akeneye ikimenyetso cy'uko Imana iri kumwe nawe, cy'uko izabasha kumutabara ikamukiza amahanga abiri yari yamuteye. Twibutse abadukurikiye ko amahanga yari yamuteye ni Abisiraheli babaga mu majyaruguru bateye Ubuyuda ndetse bifatanyije na Siriya. Ariko ikimenyetso Imana yatanze ni umwana w'umuhungu. Imana yaravuze ngo dore umwari azasama inda, azabyara umwana w'umuhungu, umwana w'umuhungu azitwa Emanweli. Ese icyo kimenyetso Imana yatanze gihuriye he n'uru rugamba umwami Ahazi yari arimo cyangwa se rwari rumutegereje? Mbere na mbere dukeneye kubanza kumenya ese uwo mugore ni nde kandi uwo mwana ni nde. Nibyo hano tugiye kureba. Ntabwo isezerano rya kera rivuga ibyo gusozwa kuki kimenyetso cy'ingenzi. Iyo dukomeje tugasoma ano mateka nk'uko aboneka mu gitabo cy'ibyo ku ngoma
gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma cya kabiri, ndetse niyo turebye mu gitabo cy'amateka y'abami, ntabwo tubona ugusohozwa kw'iri sezerano, ahubwo tuza kuyibona mu isezerano rishya. Bigaragaza ko noneho cyari ikimenyetso ariko kitazabaho mu gihe cy'umwami Ahazi, ni ikimenyetso cya kera cyane. Ariko reka tubihuze noneho n'icyigisho. Hano turaza kubona ko uno mugore yari umwari Mariya wagombaga kuzasama inda mu buryo bwa Mwuka Wera, akabyara umwana w'Imana akitwa Emmanuel. Emmanuel nk'uko tuzabisoma muri Bibiliya bisobanuye Imana iri kumwe natwe. Imana ubwayo niyo yari yaje mu isi, ivukira mu isi, ibana n'abantu kugira ngo ibacungure. Aho bihuriye rero n'iki cyigisho ni uko Imana ubwayo ariyo yaje kuba umutabazi. Imana ubwayo niyo yari ikeneye gufasha abantu bayo. Mu gusoza ino ngingo hari amagambo batanze asobanura abangaba twavuzeho abaribo. Icya mbere dukwiye kuzirikana, ijambo umukobwa bituruka ku nshinga gukobwa, byerekana umwana uri hafi gusabwa cyangwa se uba warakowe. Tukongera kubona ku ngingo ya kabiri aho bavuga Emmanuel. Emmanuel ntabwo byashoboka ko yaba ari Hezekiya ariwe mwami wakurikiye Ahazi, kuko Hezekiya yari umwami, yari umuntu usanzwe, ntabwo yari kuba Imana. Byari kuba bitandukanyije no kuvuga ngo Emmanuel. Emmanuel bisobanuye Imana iri kumwe natwe. Ikindi cya gatatu gituma dusobanukirwa ikino kimenyetso icyo ari cyo, bavuga ko Emmanuel yagomba kuvuka mu buryo bw'igitangaza, ari nayo mpamvu bavuze ngo Imana iri kumwe natwe, ndetse bakavuga ngo ni umwari uzamubyara, umukobwa niwe uzabyara. Umukobwa udafite umugabo ntabwo bishoboka ko abyara. Batwibukije isezerano cyangwa se amategeko y'Abisirayeli bari bafite, nk'uko aboneka mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Ntabwo umukobwa umeze utyo yashoboraga kubyara keretse gusa mu buryo bw'igitangaza. Iyo bitagenda bityo byari kuba ari ubusambanyi. Ntabwo Imana rero yatanga isezerano rinyuranyije n'amahame yayo. Niyo mpamvu hano tuza kubona ko ryari isezerano ry'umucunguzi. Kandi muri kino gitabo cya Yesaya tuzakomeza kugenda tubona ko Yesaya yabaye umuhanuzi ukomeye wahanuye ibya Yesu wagombaga kuzavuka. Ariko ndi gusoza, reka twibaze kino kibazo ari nacyo ngira ngo namwe muze guhita muvugaho. Dutekereze ku kuri kuko Kristo yaje mu ishusho y'umuntu. Tubitekereze kuba Yesu yaraje mu ishusho y'umuntu. Uko kuri kuduha ukwiye guhumurizwa, nubwo turi mu isi imeze nk'ubutita yuzuye ibiteye ubwoba kandi itagira icyo yitaho. Kuzirikana ko Yesu yaje yambaye umubiri w'umuntu bituma twumva tumerewe dute, ni gute biduhumuriza. Ryansaba diragira icyo bivugaho ndetse na Shema, hanyuma tubone kujya ku ngingo zikurikiraho. Murakoze. Murakoze cyane Tito. Kuri iki kibazo gisoza iyi ngingo, tubona dukwiriye kwibaza uko twese dukurikiye ibi byigisho. Kuba Kristo yaraje mu ishusho y'umuntu biraduhumuriza cyane, bifatanije n'amasezerano yaduhaye atugaragariza ko yagombaga kuza kubana natwe akaducungura. Ariko ikiduha ibyiringiro cyane ku kuba yaraje mu ishusho y'umuntu, ni uko yabashije kubaho adakora icyaha, ageragezwa ibigeragezo nk'ibyo natwe tugeragezwa, ariko abasha kubinesha. Bivuze ngo natwe mu kumwisunga, kuko ari we ushobora byose, ibi bigeragezo ari ibyo Ahazi yanyuzemo muri kiriya gihe natwe tubinyuramo, ndetse n'ibigeragezo byacu byihariye tubinyuramo. Ariko kuba Yesu yarabinesheje, akaba yaraje mu isi nk'umuntu, natwe tubasha kubinesha. Murakoze cyane. Murakoze. Iyi ngingo kino kibazo gisoza birasubizwa neza n'ingingo yo kuwa kane ivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Kuba Yesu yarabaye umuntu nkatwe, akageragezwa nkatwe, akavuka akora imirimo yo kwa Yosefu nk'iyo dusanzwe dukora, n'ubutuma natwe tugira ibyiringiro. Imirimo nkora ya buri munsi, mu byo dukora bya buri munsi, ko ari kumwe natwe. Reka wenda mvuge ku ngingo yo kwa gatanu, nibwo birasobanuka cyane kurutaho. Yitwa ngo Imana iri kumwe natwe. Batangiye bavuga ngo kimwe n'amazina y'abana ba Yesaya, Sheyari Yashub bisobanura ngo uwarokotse azagaruka, ndetse na Maher Sharari Hashbaz risobanura ngo nyagavuba sahura bwangu. Izina Emmanuel naryo rifite ubusobanuro ngo mu busobanuro bukurikiza ijambo ku ijambo, iryo zina risobanura ngo Imana hamwe natwe.
Icyo bagarutseho muri iyi ngingo ngo ariko ubwo busobanuro buhuriramo ikintu cy'ingenzi kuba Emmanuel Imana iri kumwe natwe, bivuze ko Imana nyine mu byo dukora byose mu buzima bwacu bwa buri munsi ibiri kumwe natwe. Noneho uwo witwa ngo Imana iri kumwe natwe ni nawe mwana w'Imana, ari we Mana ibana natwe mu buzima bwa buri munsi. Aha banagarutse bavuga ngo ariko izina Emmanuel ntabwo ari izina rifite ubusobanuro bujimije, ni imvugo ikubiyemo isezerano ryaje gusohora muri aya magambo ngo Imana iri kumwe natwe. Kuba Kristo yaritanze ku musaraba, yagombaga kuvukira mu isi, ndetse igihe cyagera ntabambwe ku musaraba wenda hakagira ukundi bigenda, ariko ngo aba incungu ya twese hagati y'ijuru n'isi, abambwa ku musaraba kugira ngo yerekane ko urupfu rwe ari rwo rwerekana ko ari kumwe natwe mu buzima bwa buri munsi, ndetse aranazuka kugira ngo isezerano yasezeranye ngo nzanaboherereza mwuka wera risohore, ngo icyo ni igihamya gikomeye cy'uko Imana ibana natwe uko waba umeze kose ndetse n'umunyabyaha. Hari aho bakomeje aravuga ngo Imana iravuga iti nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Aya magambo Yesaya yayanditse muri Yesaya 42:43, ngo mbese Uwiteka yari he igihe abanyababuloni bajugunyaga bagenzi ba Daniyeli mu itanura rya kumuriro. Aha bagarutseho nanone, hari igihe dushobora kwibaza ibibazo nk'ibi ngo kuwenda se Stefano Imana yemeye ko aterwa amabuye, ese kuwenda se Daniyeli yajugunywe mu rwobo rw'intare Imana yari he? Ibi byakorewe kugira ngo tubone ibitangaza Imana ikora, ariko hari intambwe bari abantu bari babanje gutera yo kwizera ko nubwo bagera muri ibyo ngibyo ndetse bakanabinyuramo bishoboka ko bongera kuba bazima, kandi bikatubera icyitegererezo cyo kwizera. Mu magambo yenda gusoza navuga ngo nubwo Uwiteka atigaragaza ku isi mu buryo ashobora kubonwa n'ijisho ry'umuntu, abana n'ubwoko bwe mu buryo buhura mu byo bahura nabyo byose. Ngo none se yari he igiterano ry'abantu ryaciraga Stefano urwo gupfa, yari ahagaze mu kuboko kw'iburyo kw'Imana. Noneho ngo ariko igihe Yesu yazamukaga mu ijuru yicaye iburyo bwikomeye cyane mu ijuru, yatewe n'iki guhagarara akareba Stefano igihe yari ari kugeragezwa atera amabuye? Ni ikibazo gisoza ngo Yesu ntabwo yari agiye gufata icyicaro gusa, ahubwo na kiriya gihe Stefano yaterwaga amabuye yari kumwe nawe, kandi niwe wamubashishije gushikama. Bivuze ngo mu bigeragezo duhura nabyo, imibabaro twahangana nayo muri ubu buzima, tubana na Yesu kugira ngo adutunganirize kuzagira mu buzima buzima. Murakoze. Muri mwe hari uwagize inyunganizi kuri ibi byigisho bibiri bitambutse dusomye kwa kane no kwa gatanu, twazitanga kugira ngo tujye kwa gatanu. Umuvandimwe Shema arakoze. Reka ngire icyo mvuga kuri ino ngingo. Iyo tuvuze ngo Imana iri kumwe natwe, aya ni amagambo ubwayo ahishura ko Yesu ari Imana. Abantu benshi bahakana ko Yesu ari Imana, ariko umuhanuzi we yabivuze mbere cyane, hakibura imyaka 100 mbere y'uko Yesu avukira mu isi. Yesaya we yahanuye ko uwo nguwo uzavuka azitwa igitangaza, azitwa Imana ikomeye, azitwa umujyanama, azitwa ishobora byose. Nta mpamvu n'imwe rero dufite yo gushidikanya ko Yesu ari Imana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri hano tubonamo ni uko Yesu nubwo yari Imana yaje yambaye umubiri w'umuntu. Ibyo yakoze n'uburyo yanesheje icyaha ntabwo yabishoboye kuko ari Imana cyangwa se afite ubumana. Yabishobojwe n'uko yizeye Data wo mu ijuru, ariko yabikoze mu buryo bw'abantu. Natwe rero nubwo turi abantu dukwiye kuzirikana ko Yesu yababajwe mu buryo bwose nkatwe, ariko yarabikoze arabitsinda kandi ari umuntu. Kubw'ibyo rero natwe dufite amahirwe, birashoboka rwose ko natwe twakora nk'ibyo yakoze kubwo kwizera. Kwizera niko kwamushoboje, yabikoze yambaye umubiri nkatwe, anesha ibyaha,
Ntabwo dukwiye kuvuga ngo yatsinze icyaha kuko ari Imana, yagitsinze nk'umuntu kubwo kwizera. Rero ikindi kintu navuga hano twabonyemo kwizera. Nicyo kintu umwami Ahazi yasabwaga. Ntabwo Imana yamusabye ngo abanze yihane ibyaha bye, uburyo yacishije umuhungu we mu muriro, uburyo yoserezaga ibigirwamana imibavu. Ahubwo Imana yamusabye kwizera. Uko kwizera niko kubyara gukiranuka. Iyo yizera byari kumuhanirizwa no gukiranuka. Icyo nicyo natwe dusabwa. Dusabwa kwizera, birumvikana kwizera kugendana n'imirimo, ariko niyo ntambwe ya mbere Imana idusaba. Murakoze Imana ibidushoboze mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Umwanditsi w'iki cyigisho naramukunze cyane, yagiye atubaza ibibazo bigaruka kuri twebwe kugira ngo natwe twitekerezeho. Hano yaratubajije kuri ingingo isoza nk'uko tumaze kwivuga, ivuga ngo Imana iri kumwe natwe. Yanditse amagambo arabaza ngo nubwo dufite isezerano ry'uko Imana iri kumwe natwe, ibyo twavuga ko bitumariye iki igihe tugihura n'ibigeragezo bikomeye no kubabazwa? Ntekereza ko muri iyi minsi buri muntu wese uri ku isi dufite icyorezo cya coronavirus yabyumva cyane kwibaza ngo ese koko Imana iri kumwe natwe. Ariko nshuti zanjye, reka mbabwize ukuri, Imana iri kumwe natwe. Ahubwo igisigaye ni ukumenya ngo twebwe bitumariye iki. Bitumariye iki kumva ko Imana iri kumwe natwe tukageragezwa? Hari ikintu kimwe njyewe kinshimisha, nubwo duhura n'ibigeragezo ariko Imana iri kumwe natwe. Kandi twebwe ibingibi duhuriramo n'ibibazo birenze uko Imana ibona ibintu. Urashobora gupfa uyu munsi, urashobora kugira ubukene, ariko ikikomeye kigaragaza ko Imana iri kumwe natwe nuko tutazarimbuka, ahubwo tuzabaho by'iteka ryose. Ni nayo mpamvu batugaragarije ko Yesu yagiye mu ijuru kudutegurira. Icyo ni ikigaragaza ko Imana iracyatwitayeho hejuru y'ibibazo duhura nabyo muri iyi si. Kandi rimwe na rimwe birarangira hakaza ibindi byiza, byose nibiduhumuriza ko Imana igize ute, Imana iri kumwe natwe. Iki cyigisho rero gisoza batugaragariza ibindi dukwiye kwiga tukazirikana. Hari amagambo Enawet yanditse mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose kuri paji ya 13. Batugaragariza Enawet yaranditse ravango, Imana iri kumwe natwe. Umuco wo kumenya ubwiza bw'Imana urabagirana mu maso ha Yesu Kristo. Uhereye kera kose umwami Yesu Kristo yari umwe na se. Yari ishusho y'Imana, ishusho yo gukomera n'ubutware bwayo. Ukurabagirana ku bwiza bwayo. Yazanye mu isi yacu no kugaragaza ubwo bwiza. Yaje mu iyi si icuze umwijima w'icyaha kugira ngo atwereke umucyo uva mu rukundo rw'Imana, kugira ngo atubere Imana iri kumwe natwe. Icyo cyatumye ibyahanuwe bivuga kuri we ngo azitwa izina Emmanuel. Ubwami bw'Ubuyuda bwari kumererwa neza iyo Ahazi yakira ubu butumwa bwari buvuye mu ijuru. Nyamara ahisemo kwishingikiriza ku ntwaro z'umubiri ashaka ubufasha mu bupagani. Mu kwiheba kwe yohereza ubutumwa Tigula Tipileseri umwami wa Ashuri buvuga buti, ndi umugaragu wawe kandi ndi n'umwana wawe, zamuka unyize umwami w'Isiriya n'umwami wa Isirayeli bampagurukiye. Nk'uko tubisoma mu gitabo cya kabiri cy'Abami igice cya 16 umurongo wa 7. Uko gusaba kwe kwaherekejwe n'impano nyinshi zivuye mu butunzi bw'ubwami bwo mu bubiko bw'inzu y'Imana. Ahangaha batugaragarije ko iyo Ahazi aza kumenya uburyo Imana iri kumwe nawe atari gusaba ubufasha mu banyamahanga, ndetse akarenzaho agakora ikosa rikomeye agasa nk'utanga ruswa, atanga ibintu bivuye mu nzu y'Imana. Ese nshuti zanjye, uyu munsi ntidushobora kugwa mu ikosa nk'iri ngiri mu gihe twumva ibintu bidukomereye tukisunga imbaraga zo mu isi? Bijya bibaho cyane, umuntu akagira mu bibazo agatekinika. Burya iyo utekinitse ugasaba imbaraga mu bandi bantu, biba bigaragaza ko utemera ko Imana iri kumwe nawe.
ese nshuti zanjye, ni iki twakura mu cyigisho muri rusange? Noneho iki cyigisho cyatubwiraga ko cyatubwiraga ngo igihe ibintu byagucikiyeho ariko mu murongo wo kumva ko Imana iri kumwe natwe. Nyuma yo kwiga iyi ngingo y'ibindi byo kwiga no kuzirikanwa, tukabona ko impamvu Ahazi yasabye ubufasha mu banyamahanga ari uko atarasobanukiwe n'uburyo Imana iri kumwe nawe, ariko twebwe inawe itakaba yarabitwandikiye neza akatugaragariza ko Imana yavuye mu ijuru ikaza kubana natwe itwoherereza Yesu. Hano hari ibibazo batubajije ngira ngo tuganireho. Ikibazo cya mbere kiravuga ngo iyo uri mu nzira yo gufata icyemezo, mbese ni byiza kubanza gusaba Imana ikimenyetso? Utekereza ko ibyo bishobora kuguteza akahe kaga? Pacifique adusubirize iki kibazo. Murakoze. Kiravuga ngo iyo uri mu nzira yo gufata icyemezo, mbese ni byiza kubanza gusaba Imana ikimenyetso, bishobora kuguteza akahe kaga? Icyo navuga ko kuri iki kibazo, ntabwo ari byiza kubanza gusaba Imana ikimenyetso mbere yuko iyo uri gufata icyemezo. Kubera iki? Kubera ko iyo usaba ikimenyetso Imana, biba bigaragaza ko udafite kwizera. Urizera kubera ko cya kimenyetso cyabonetse, urizera ko kubera ko se bya bindi wasabye ubona birimo biraca mu buryo ki wabyifuje. Kandi ntabwo ari cyo Imana idusezeranira. Imana yaravuze ngo mwagira kwizera nibura kungana n'akabuto ka sinapi, mwabwira ni n'umusozi ngo vaha utabwe mu nyanja. Icyo bishatse kuvuga ni uko ikintu cyose twasaba Imana tuyizeye cyasubizwa, hatabanje kubaza uvuga ngo ndashaka ikimenyetso kimeze gutya na gutya kugira ngo menye kuko ndi busubizwe. Ahubwo tugomba gusaba twizeye. Ese ni akahe kaga byateza? Ni uko mu gihe usaba Imana ubanje gusaba ikimenyetso, igihe icyo kimenyetso kitabonetse, no kwa kwizera kurabura, ndetse amaherezo ni ukurimbuka. Urakoze. Pacifique arakoze cyane. Mu kaga dushobora kugira igihe dukunda gusaba ibimenyetso cyane, hari igihe dushobora gusaba ibimenyetso aho kugira ngo haze iby'Imana hakaza ibya Satani. Ndetse ntekereza ko ibyo bibaho cyane muri iyi minsi. Reka dukomereze ku kindi kibazo kivuga ngo ni byiza kugira ubufasha bw'abantu. Ibyo twese turabyemera. Ariko se ni mu buhe buryo umenya aho bugarukira? Ubufasha bw'abantu ubwo bari kutubaza batwereka uburyo umwami Ahazi yisunze ubwami bw'abanyamahanga, ni byiza gufashwa n'abantu. Ariko nanone tugomba kumenya ko hejuru y'imbaraga z'abantu habaho imbaraga z'Imana. Niyo mpamvu dukwiriye kwemera ko ubufasha bw'abantu ugomba kugarukira ku bufasha bashobora kuduha budutandukanya n'Imana, igihe ubwo bufasha budukura mu nzira y'Imana. Nk'uko Ahazi yisunze abami b'amahanga, yarangiza akavuga amagambo aravuga ati ndi umugaragu wawe, mu gihe akavuze ngo ndi umugaragu w'Imana. Twebwe ubufasha bwacu bugomba kuba bugarukira mu kuba abantu ubufasha baduha, butatuvana mu nzira y'Imana, ahubwo butukomereza mu nzira Imana yashyizeho. Niho ubufasha bw'abantu bukwiriye kugarukira. Umuvandimwe Adrien arakoze cyane, atubwiye kubijyanye no gusaba ubufasha bw'abantu ndetse naho bigomba kugarukira. Ariko kandi hari ikindi kintu dukwiye kwibaza, ninde wa mbere tugomba gusaba ubufasha? Ese ni abantu cyangwa ni Imana? Icyo nacyo ni ingenzi ko tukizirikana. Igihe umuntu ahuye n'ikibazo, tugomba kubanza tukakereka Imana, tukayitakambira kandi tukizera ko Imana idusubije. Ariko kandi ntabwo amasengesho avuze ngo tugiye kugenda twicarire twiryamire. Hari ibindi tugomba gukora. Urugero, niba urwaye ugasaba Imana ngo igukize malariya, nibyo koko urabisaba, ariko ukora n'ibindi bisabwa. Ujye no kureba abantu bagufasha cyangwa ujye kwa muganga, ntabwo bivuze ko ari ukutizera Imana. Ariko kandi ikindi nshaka kuvuga, hari ikibazo uhura nacyo abana b'abantu badashobora kugufasha. Icyo ngicyo igihe uri kubatakira ubabwira, uba uri kubananiza nabo bafite ibibaremereye. Ayo ni amagambo nawe tiyanditse. Ahubwo ibyo ngibyo tugomba kubibwira Imana yacu, tukayibirekera, tukizera ko Imana ibidusubije. Hano ku kibazo cya gatatu nifuza kuvugaho, baravuze ngo umwanditsi w'umurusiya witwa Leo
Tolstoy yigeze kwandikira inshuti agira ati, iyo umuntu amaze gusobanukirwa ko amaherezo ikintu cyose bizarangira gipfuye, ahita abona ko nta kintu kibi kibaho cyaruta kubaho. Agaragaza ko kubaho ari bibi kuko birangira nabi. Ariko se ni muhe buryo kumenya ko Imana iri kumwe natwe biduha igisubizo cy'icyo kibazo? Imana iri kumwe natwe. Imana niyo soko y'ubugingo. Yesu yaravuze ngo nimugire ubwoba. Nimugire ubwoba, abantu unyizera azabaho. Ni ngiye kuzuka n'ubugingo, unyizera azabaho naho yaba yarapfuye nzamuzura. Byerekana ko imbere y'Imana urupfu ntabwo ari ikibazo. Imana ifite imfunguzo z'urupfu. Ikindi nk'abakristo dukwiye kwizera, ntabwo gahunda y'Imana yari uko habaho urupfu. Urupfu rwazanywe n'icyaha. Nubwo bikimeze gutya tubona abantu bapfa, natwe tukaba turimo turabyitegura ko tuzapfa, ariko ntabwo ari ryo herezo. Bibiliya igaragaza ko nyuma y'urupfu hari ubundi buzima. Icyo Imana iduhamagarira ni ukwitegura ubuzima buzaza nyuma y'urupfu, ari nacyo buri wese akwiye kuzirikana. Ntabwo rero iherezo ari urupfu. Reka nsoze mvuga isomo riboneka muri Danyeli igice cya 12. Ahavuga ngo abantu bose bariho bazasinzira, bazapfa cyangwa se bose bazasinzira, kandi bose bazakanguka. Ariko bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bakangukire kurimbuka kw'iteka ryose. Kuba Imana iri kumwe natwe, tugomba kuyemerera ikadushoboza kwitegura ibisabwa kugira ngo tuzakangukire ubugingo buhoraho. Murakoze cyane. Iki nicyo navuga kuri kino kibazo cya gatatu. Abigisha barakoze cyane. Abadukurikiye namwe mushobora kwandika uburyo mwumva ibibazo twabajije ndetse ni n'ubundi butumwa mwakuye muri iki cyigisho, mukabyandika hasi muri komateri. Ariko mbere yuko tugera ku musozo nyirizina, reka dusabe noneho abigisha baze batubwire ubutumwa bw'ingenzi umuntu ashobora gukura muri iki cyigisho mu magambo makeya cyane, duhereye kuri Tito. Murakoze cyane. Nk'uko twatangiye tunabivuga, ikintu cya mbere tubona ni uko ahazi yagomeye Imana, kandi umuyobozi yagomeye Imana n'abayobora birangira bagiye mu buhakanyi cyangwa se bagahura n'amakuba. Ariko hano hari ikintu gitangaje tubonamo muri Bibiliya. Bavuze ngo Imana yemereye abanyamahanga baramutera. Imana yateje ibyo byago kubw'impamvu nziza. Isomo dukuramo ni uko ibibi byose tubona Imana yemera kubibaho kubw'umugambi mwiza. Ntabwo biyitungura, ntabwo ugomba kubaza ngo Mana kuki ibi byambayeho, kuki nabuze akazi, kuki nakoreye ikizami cya perime kikansinda, n'ibindi n'ibindi. Yego, Satani abigiramo uruhare, ariko Imana bifitemo impamvu nziza yo kurushaho kudutunganya no kutweza. Icyo ni ikintu dukwiye kuzirikana, tukishimira ko Imana rimwe na rimwe itugezeho ibihano. Imana iravuga ngo abo nkunda ndabacyaha. Rimwe ntabwo dukwiye gusaba Imana ngo iduhane, ariko mu gihe tubonye igihano kitujeho tukwiye kwishima kuko Imana iba igiye kongera kutweza. Icyo navuga, murakoze. Icyo navuga, icya mbere ni uko Imana idukiza turi abanyabyaha, ititaye ku bunyacyaha bwacu. Ikadufasha mu mibereho ya buri munsi turwana nayo, turi abanyabyaha tukabana nabyo, ikongera ikadufasha, ntabwo igeraho ireka umuntu burundu. Ikindi navuga nakuye muri iki cyigisho ni uko kwiringira Uwiteka bigomba kubanziriza izindi ntekerezo zose tugira mu buzima, mu ntambara turwana nazo, mu bibi duhangana nabyo mu buzima bwa buri munsi, mu bigeragezo duhura nabyo. Kwiringira Imana kukabanziriza ikintu icyo ari cyo cyose cyaba kigiye gukorwa. Murakoze cyane. Murakoze. Ntekereza ko ubutumwa ni ingenzi cyane buri muntu wese yakuramo. Hari ikintu nshaka kugarukaho muri iki cyigisho cyose. Mwibuke ko icyo kwibuka cyaratubwiraga ngo nimwanga kwemera ni ukuri ntimuzakomera. Ikintu nakuyemo cy'umwihariko n'undi nakangurira na buri muntu wese udukurikiye ndetse n'uko turi hano twese, nuko kwisunga Imana bigira umuntu ukomeye. Niba ubona hari ibintu bitagenda neza, nakurarikira kwisunga Imana. Niba ubona wihana ariko ugasubira inyuma ukongera ukagwa mu byaha, nakurarikira kwisunga Imana. Niba ubona mu ishuri wiga bikakugora, nakurarikira kwisunga Imana. Niba ukora business ariko business yawe ntigende neza,
wisuzume urebe neza ko atari impamvu yo kuba utisunga Imana. Ahazi ubwami bwe bwaratewe buraneshwa bitewe n'uko atisungaga Imana. Tureke Ahazi, ahubwo twirebeho ku ruhande rwacu ku migambi tugira buri munsi. Ese iyo ukoze umupango wawe uwo munsi, wemera ko Imana iri bugufashe muri uwo munsi wose? Ariko icyo nakubwira cyo nshuti yanjye, mugenzi wanjye, nuko iyo twisunze Imana, imigambi twapanze igerwaho. Niyitagezweho tumenya ko Imana ibizi ndetse ifite n'impamvu yabikoze. Inshamake y'iki cyigisho cyose iravuga ngo Imana yatumye umwami udafite kwizera Ahazi agera ku ngorane zamusabaga gufata ibyemezo bikomeye. Kwizera cyangwa kutizera nicyo cyari ikibazo. Kubwo nubwo Imana yamwemereye gusaba ikimenyetso icyo ari cyo cyose cyashoboraga gutuma intekerezo ze zigira icyo zibaza, yanze kwemerera Imana ngo imwereke impamvu akwiriye kwizera. Ahubwo yahisemo umwami wa Ashuri amubera inshuti. Birumvikana ko ibi byabaye rero kuri Ahazi, natwe duhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, ariko tubonye ko tugomba kwisunga Imana. Icyigisho cyacu rero kirasoje. Reka dusabe Pacifique adusengere isengesho risoza. Reka dusenge twicishe bugufi. Katugushime kuturinda mu buzima bwa buri munsi, ukandikisha ijambo ryawe kugira ngo ritwigishe ahabwe icyubahiro. Turakwinginze ngo ukomeze kutuba hafi mu mibereho yacu ya buri munsi, utwigishe kukugira nyambere kurenza uko tugira ibindi nyambere, kandi ukomeze kutwigisha kubara iminsi yacu uburyo butuma dutuga imitima y'ubwenge. Turakwiringiye, turakwisunze, udukomeze kandi turagire mu buzima bwa buri munsi. Tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu. Amen.